Imyaka 16 irashize yitabye Imana, gusa inkuru ze na n'ubu ziracyavugwa, ndetse zikaza zinafite ama version mashya. Uwo nta wundi rero ni Michael Jackson. Noneho kuri uyu munsi uwitwa Lionel Richie, uwahoze ari inshuti ye magara bya hatari, ngo yashyize hanze indi nkuru nshya abantu batigeze bumvaho na rimwe. Uwo muhanzi rero w'icyamamare Lionel Richie, wamenyekanye cyane mu ndirimbo nka All Night Long, yishuye ko Michael Jackson wari inshuti ye magara, uzwi nk'umwami wa pop ku isi, ngo yari afite ikibazo cyo kutiyitaho ku isuku, ndetse na rimwe akagira umunuko. Richie rero ibi byose yabigarutseho mu gitabo cye gishya cya Truly. Uyu mugabo yavuze ko Jackson akiri kumwe n'umuryango yakurikiranaga cyane isuku na mama we ndetse n'abavandimwe be, ariko none ubwo ngo yatangiye kwiyitaho cyangwa se kwibana wenyine, ibintu ngo byahise bihindura isura. Richie yavuze ko rero hamwe n'umuhanga mu gukora imiziki witwa Quincy Jones ngo bakundaga gutebya bakita Michael Jackson izina rya Smell, bisobanuye ngo umuntu ufite impumuro mbi. Ngo Michael rero nawe ubwe yarabisekaga, akagira ngo ni ibintu biri joke cyangwa se urwenya, ngo kuko yabaga yibagiwe ko amaze iminsi myinshi adahinduye imyenda. Uyu muhanzi rero wubatse amateka mu muziki yemeje ko ubwe mu bitaramo ngo Jackson yambaraga imyenda yihariye yabaga yateguriwe n'abamufashaga, ariko iyo yabaga ari mu buzima busanzwe yajyaga mu nzu cyangwa muri studio akambara ibyo abonye. Lionel Richie yakomeje agira ati: "Iyo Mike yansuraga yambaraga icyo abonye, yaba ikoboyi n'umupira." Ikoboyi ze rimwe na rimwe zabaga zigenda zigwa cyangwa zikaba ari na ngufi cyane. Ngo kandi ntabwo yigeze yitera parufe cyangwa deodorant, ibyo byose ngo byarangiraga nanone afite impumuro mbi. Richie yavuze ko ngo rimwe yamuhaye impano y'ikoboyi nshya ngo hamwe n'ikariso, anamugira inama yo kujya yoga. Ngo ariko ubwo yamujyanaga iwe, ngo Jackson yahasize imyambaro ye ishaje ku itapi yo mu ruganiriro rwa Richie. Ati: "Nagarutse mu nzu nsanga ipantaro ishaje n'ikariso ngo yari yambaye biri aho ngaho, bisa nk'ibyajugunywe ku muhanda. Icyo nakoze cyonyine ni uguseka, mvuga ati 'MJ yari hano.'" Mwibutsa ko Lionel Richie na Michael Jackson bari inshuti zikomeye cyane, ndetse bakoranye n'indirimbo zigiye zitandukanye kugeza ubwo Jackson yitabye Imana muri Kamena mu mwaka wa 2009. Byumva kuri Micro ni Kim, Anytime is now.